muraho iyi ni SF Media TV je ndikubwimana Jean Claude nk'ibisanzwe nkuko mwagiye mwohereza ubutumwa bwishi mutubwira ngo tuzabaganize ku mateka ya Rukara rwa Bishingwe. Uyu munsi ngiye kubaganiriza ku mateka ya Rukara rwa Bishingwe wishe umuzungu. Rukara rwa Bishingwe ni mwene Bishingwe na Nyiravumbi. Wari ufite igisigo kigira kiti ndi Rukara rw'igikundiro urwa Semukanya inahana batatu. Uyu Rukara yavukiye mu Gahunga Kabarashi, ubu ni mu murenge wa Gahunga wo mu karere ka Burera, umusozi bitiriye umuryango akomokamo w'abacyaba babarashi. Rukara rwa Bishingwe yari umugabo w'igitangarirwa mu mateka y'u Rwanda, niwe munyarwanda wa mbere wahangaye umuzungu akamusumira akamwica. Rukara rwa Bishingwe ngo yari umugabo w'igihagararo w'ibigango n'igitinyiro nk'uko abanditsi b'amateka y'u Rwanda bamusobanura. Amateka agaragaza ko yari afite nka metero imwe na santimetero 90 mu gihagararo. Igihagararo n'ibigango bikaba ari umwihariko mu barashi, kuko mu miryango yose ya Rukara nta muntu wajyaga munsi ya metero imwe na santimetero 70. Rukara yari azwiho ubuhanga ku rugamba, umukogoto w'umuheto. Yatwaraga imitwe y'ingabo igera kuri 4 ariyo Urukandagira, Abemeranzige, Uruyenzi n'Abakemba, ku ngoma y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga. Watwaye igihugu mu mwaka w'igihumbi 1897 akageza mu mwaka w'igihumbi 1931. Rukara yatabarutse mu mwaka w'igihumbi 1910 apfanyonzwe n'Abadage b'abakoloni bakoronizaga u Rwanda. Icyo gihe bamuryozaga umuzungu w'umupadiri Pauline Rupias ku itariki ya mbere Mata 1910. Benshi bamufata nk'intwari byahebuje kubera ko yagaragaje kurwanya agasuzuguro k'abakoloni bari baratangiye gutera imirwi ubutaka bwa gakondo yabo kandi batabanje kubijya hina. Ku ya mbere Mata 1910 nibwo Rukara rwa Bishingwe yivuganye umupadiri wakomokaga mu Bufaransa witwaga Rupias amutsinda kuri Nyabungo mu Burera. Uwo munsi Rukara yari yitabye Padiri Rupias ngo asobanure uko yaranduye imbago z'abazungu b'abakoloni bari barateye mu masambu y'abarashi aho Rukara yakomokaga. Bamaze guhura, umuzungu yasuhuje Rukara ngo yamu, undi amwihanangiriza kutazongera kumusuhuza atyo kuko Rukara yavugaga ko yambu ari urwango rw'abantu. Ibi Rupias yabifashe nk'agasuzuguro. Aba asimbukiye Rukara amukubita urushyi, Rukara uburakari buramwica abasimbukiye Padiri Rupias amukubita umunigo kugeza aheza umwuka. Rukara utarajyaga imbizi n'abazungu yahise ashyirirwaho igihano na rezida w'Ubudage witwaga Gudovius, abifashijwemo n'abayobozi bo mu Nduga bari abatoni ba Musinga. Bemeza guca Rukara mu gihugu bagamije kwigarurira akarere kose. Rukara rwa Bishingwe akimara kumenya ko atumijweho n'umuzungu bo bitaga Rugigana, yakenze ko ishyamba atari ryeru maze ahamagara umuhungu we witwaga Nyirinkwaya amutumaho imitwe y'ingabo ze zose zarimo Abakemba, Uruyenzi, Abemeranzigwe n'Urukandagira, abatereka intango maze arabibatekerereza anabihanangiriza kutazamuterekera nagera i Burayi. Imitwe y'ingabo ze zose yarataratse irivuga isezeranya Rukara kutamutaba mu nama. Ubwo Rukara yatangiraga gucyamirana na Rupias bapfa kamubwiye ngo yambu kandi yarabifataga igitutsi, maze na Rupias agashinja Rukara kumusuzugura. Bahise batana mu mitwe maze umuzungu asumira Rukara amukubita ikirato amutera n'ikofi.
ya mitwe y'ingabo yose ikwirwa imishwaro. Umwe muri izo ngabo witwa Manuka ngo yahise ahindukira akubita icondo ry'ingabo uwo muzungu. Amuhirikira Rukara, maze Rukara aramwigaranzura amuta kumuniko. Mvuga agira ati: "Ndakwishe intahana batatu." Rutamu nyirurugi ruvuga nk'indamuta. "Ndakwishe ndese wa nyiri nkwaya." Babishingwe wakundaga kwita urw'igikundiro. Urwa Semukanyi intahana batatu. Yahise ahungana n'ingabo ze zose bahungira ibufumbira. Rukara rwa Bishingwe yaje kwicwa agambaniwe na Ndungutse. Hadaciye kabiri bahungiye ibufumbira, umwe mu bagaragu ba Rukara yaramusuye amutura inzoga mu kibindi, maze amutekerereza ko mu gihugu himye umwami mushya. Maze Rukara amusubiza ko n'ubundi nta mahoro y'iwabandi amunaniye. Abaza uwo mugaragu ati: "Uwo mwami yimye yitwa nde?" Niko kumusubiza ko himye Ndungutse. Rukara yahisemo kuva ishyanga akagana Ndungutse, yishingikirije ko se na sekuru bahatswe n'umwami umwe. Rukara yasabye Ndungutse kumurinda abazungu kuko yanganye nabo. Ndungutse niko kumusubiza: "Narabimenyega Rukara, humura ndabakurinda." Bukeye Ndungutse yoherejwe urwandiko n'abazungu bamusaba kuzabafatira Rukara. Nubwo nyiri nkwaya umuhungu wa Rukara yari yaburiye Rukara ko agiye kwicwa, yaguzwe. Rukara yamusubije ko atagiye kugwa mu gihuru, ko yemeye kwicwa agahorwa umuzungu yahotoye. Ndungutse yatumyeho Rukara ngo babuguze. Bakibuguza, Rukara yubuye amaso abona mu ntanzi z'urugo uwitwa Paulo arahingutse. Rukara ati: "Yamaye nk'abishingwe. Ese Ndungutse nawe koko? Ngiye biri ibyo nanganye nabyo biraje." Ndungutse niko kumusubiza ati: "Humura ndabakurinda." Rukara ati: "Ntabwo ukibandinze, ahubwo wananze mba ndoga umwami." Uwo Paulo yaje bwangu agize ngo aramusuhuza Rukara muri yandamukanyo ngo yambo. Maze Rukara ati: "Yambo nayanganiye na sobuja." Igitero simusiga cyari kizanye na Paulo cyataye Rukara muri yombi, ariko asiga avumye Ndungutse ati: "Ntuki mu Rwanda, ndi umucyaba, ndagiye urw'igikundiro rwa Semukanya, ngiye kwishyura icyo nakoze, ariko uzishyura icyo utakoze." Rukara ageze mu Ruhengeri aho yagombaga kunyongerwa, yongeye kubwirwa yambo, maze asubiza ko adashaka kwamburwa abana be. Abajijwe uwishe umuzungu ati: "Nawe banza umwibwire, numvise ngo muzi kwandika, ubimbariza iki?" Abari aho bose bahamije ko Rukara ko ari we wishe umuzungu, maze ababwira ko n'ubundi bamubarizaga ubusa, ko ari we wamwishe kandi atabigarukaho. Yasezeye abana be n'ingabo ze, asaba umuzungu kutazamukorera ku bana kuko agiye gupfa ari umwe nk'uko nawe yishe umwe, maze ajyanwa kunyongwa. Ariko ngo mbere yo kunyongwa yabanje kwisasira babiri. Amateka avuga yuko Rukara yanyonzwe mu mugozi agapfa, ariko abazungu bakanga kwemera ko yapfuye, bagahera ko bazana umuganga ngo apime Rukara arebe ko yapfuye, akaba ari we wemeza ko Rukara yapfuye. Ngayo nguko amateka ya Rukara. Iyi ni SF Media TV. Kora subscribe, share na like. Nge ni kubwimana Jacques Claude Nkibisanzwe. Stay on time. Amateka nakagaruka.